Umva, mba nahiye fresh, mba numva ngurumana indani. Noneho rero fresh. Nta, imisonga iri muri Harimo baragashya. Ni ukuvuga ngo rero, nk'uko musanzwe mubizi, channel yacu nta kindi kintu igamije, ikigamije ni icyo ngicyo. Ese Jane, mu by'ukuri wowe ntabwo wabwira abantu baba badukurikiye umunsi ku munsi uburyo watangamo igitugu? So nk'abakunzi bacu murabizi, channel yacu Ibanga Ryacu TV, niba mutari munabizi mujye mwanabimenya, sibyo? Hano no gutanga igituba neza ku mugore, sibyo? Ku mugore ugira ngo utange igituba neza, wumve ko wagifeelinze tu, sibyo? Icyiza ni uko ushobora kuba wakirekura, urumva? Irekure. Ushobora kuba nakubwira ngo irekure, sibyo? Hari ukuntu abagore bigigiza aba Ugasanga nayicaye. yifunze. No. Yakicara. Kandi abyaye nka gatanu. Gatanu, fata gutya uburyo wakicara nk'uku nguku, oh, yawe ndiyise winkoraho. Hagati aho ngaho rero, bakunzi bacu pe, turabakunda cyane. Ahangaha ni story n'ibindi, ni byinshi, ni byinshi, tuzagenda tubibahereza filime, sibyo? Ibintu nk'ibyo, inkuru zigiye zitandukanye, urwenya, ibiki byose. Bose pe. Tuzagenda. Duhora muri show. Turabakunda cyane, ni ukuri kw'Imana, kandi turabakunda pe. Turabakunda. Ni impanga Ujya ebyiri. gutanga igituba, ewana. Hano ni impanga ebyiri. Kirekura neza. Ni impanga ebyiri. Impanga ebyiri ni ziza se? Urumva zizakora iki? Zizakora buri kimwe cyose. Aya. Giterani buri kimwe cyose, wirekure, ewana, fresh akumana we. Rero wanjye rero hano aba yambaye. Shisho, nawe ndagukunze, urabizi. Aha ababyeyi bacu baduhaye umurage wo kugira ngo tujye tugira gutya ya. Kurongorana kandi ikindi tukabahereza n'igituba neza. Uri gutuma kindi, urimo uratuma kindi. Niwo murage baduhaye. Mani, reka tuze tuve imbere ya kamera we. Sawa rero, turabakunda cyane. Ciao.